Saa hizi ubundi ubu mvuye no muri Kongo. Muri Kongo? Mbega abasirikari we muri Kongo, uri kujyana warenga intambwe ibiri batagutunze imbunda. Ariko abantu muzi twemera uri kwamura koko ndi ikigoryi koko ntazi ibyo ari byo. Meze bite mwa? Ah, Aho wifashe nk'imfubyi, si nkaho yabapfushije nyoko iri joro. Aha wahiganje mwana, ubuzima buri kuducanga, turi kubarira ku ntoki. Ni ukugutangira hesi n'agace nje mvuye i Kigali isaha izi nona. Ego cyane. Ovesi. Isaha izi umvuye i Kigali rwose, mbega umujyi, mbega umujyi! Aha muzi kutwemera ubu kera umunsi umeze gutya. Iyi nese gutya hari icyo bitwaye? Ngaho reba. Nese ubundi i Kigali nta muntu Reba iri shuka akumana. I Kigali nta muntu uba ukwitayeho, icyo ni icya oya, nta kuvuga ngo nabagaye ariko mvuyeyo. Ariko sikaze nkubaze mwana, mwabihe gusa kwemera ko uvuye i Kigali? Mvuye i Kigali, ahubwo aka kanya nkigera aha mvuye no ku Gisenyi. Ku Gisenyi? Iyi. Ni gusenya se? Oya, mvuye kujya ubuzima. Ubuzima se barabujyana? Iyi. Barabujyaga bakabujya bakabumira. None rero ukanjya. Wese uri ubuzima wowe. Gusa ndi umupfu. Nyine wowe uri muzima, ntabwo uri ubuzima. Ariko bihemana uretse kubesha koko, ubu reba ukuntu wambaye. Usanze ubundi ubu mvuye no muri Kongo. Muri Kongo? Iyi. Mbega abasirikari we muri Kongo, uri kujyana warenga intambwe ibiri batagutunze imbunda. Ariko abantu muzi twemera uri kwamura koko ndi ikigoryi koko ntazi ibyo ari byo. Oya, nta mwisi ikigoryi, ariko nyine emera ko mvuye muri Kongo. Bivuze aho ushaka kugira ngo unjijishe ngo umenye ko uvuye i Kigali, 100 uvuye i Kigali. 100 si 100, nari nagiye kubayo mayibobo. Koko ni mayibobo, nimajije impamvu wagiye i Kigali, wagiye i Kigali usi uko nta kundi unyura kuko kujya mu biraro nyine, wakundi kujya kuri kujya mu biraro. Ariko ukibabara. Ariko mu mujyi narahageze, Nyabugogo narahageze, i Remera tuyumvaga inaha, Remera Ruhondo, ariko nageze i Remera ya Kigali. Nageze ahandi hantu habaga n'urusoko runini hitwa i Nyarugenge. Ajyanja ni ubujura bajya kuri Kigali ngo unageze. N'Amanyamirambo sha narahageze. Maze Ngo ni maze Nyamiki? Nyamirambo. Arabuze ko haba ngo Nyaminyambo. Naho narahageze. Urabizimwa hahandi bavugaga ngo ni Igoma, naho narahageze. Igoma? Ndahagarara gutyo. Ntabwo maze aho hantu ukumbwiye. Hariya reba muri Kongo aho bavugaga hajya bavugaga ngo ni Igoma. Igoma hari ahandi habagaho abasirikari bantu ba basirikari bitaga bakira. Yamubwira turuwasi. Abo nabo narababonye, ubu turi inshuti. Aha maze kwemera koko. Ubu twabaye n'inshuti, barambonye babona mpise mbafungira ye, bahita banyemera. Ubwo bahise banyemera rwose, ubu sayizi mpagarariye amapeti nk'10. Amapeti 10? Nabwo ntago nyine, ariko ariko nayafite, dore nganga ndi kuyabona. Ariko bari bambwiye nyine, bari bayanyemereye, ariko akantu nakoze ni kamwe, narabatorotse. Ariko umva, narabatumuraga we. Ariko mu byaro bihemba rero kuko ushaka kurandagira, ntabwo nabaye nka yawe, urumva? Mwese uragiye. Kandi igenda amagambo yawe nta n'umugabo. Nari ngo tugiye kuba turanaganira. Ngaho ngaho wenyine ndigendeye. Genda n'ubundi urimbwa kimeze gusa cyari cyifasha nk'imfubyi, ubu siyo ntago shabukisha kiwushabutse.